inzu nziza yo kuvugurura, urabona ko afite pariseri, harimo jaride, hameze neza fresh. Aha ngaha ni mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Gahanga, hameze neza ndetse cyane, amafaranga make cyane, make cyane ugereranyije n'uburyo ari sawa. Urabona ko iyi pariseri yose irimo. Ushaka inzu yo kuvugurura rwose, iyi ngiyi ntigucike. Inzu y'imari kandi ikeneye amafaranga make cyane. Ifite pariseri nini cyane, ngira ngo muriho murabibona, aho hose harimo. Ubona ko ifite fondasiyo y'amabuye. Pariseri yose irimo mureba, urabona ko ari hanini bihagije. Tuno tunekise two mu gikari, mu karere ka Kicukiro, umurenge wa Gahanga. Hano heza rwose, imodoka irinjira nta kibazo, kandi ni hanini bihagije, afite pariseri. Monitor yari yihute.